Yeah, alright, nizeye ko mumeze neza cyane by ikaze none kuri The Focus. Agafilme kacu gatangira mu ishuri mu kigo cya secondaire aho umukinnyi wacu wibanze mu type w'ipogari Satoyama abari kwandika ibintu ku rupapuro. Were n'abashuti be bari kwitegura guhindura ishuri ngo bajye muri indi, ariko mbere yuko bagenda Satoyama abashaka kwandika irete irimo ukuna bakunda umukobwa kandi uburi uze kwicara mu ino ntebe n'abasanzwe yicaramo. Ubwo rero nako byagenze akoretire ku rukundo yarakandi aranje agasiga munsi ku iyo ntebe yarasanzwe yicaye. Nyuma gato rero bakimara kugenda itsinda ry'abakobwa bijiye muri iryo shuri aho harimo agakobwa kitwa Nazumi ni nako kicaye muri ya ntebe Satoyama yarariho. Karimo kejyanye ibintu byakore ko bitunganya kagiye gushyira igikapu ku ruhande kahise kabona ya leta irimo ngaho karangije nako nkakarara mwibanga rikomeye kahita kagifata kahita kayishyira mu gikapu cyako. Class rero ikirangira aho akahise kajya muri studio y'ikigo aho kagiye gashyiramo indirimbo bisaba gaprengera abanyeshuri karangije kahita gakuramo ya leta karayisoma. Gusa kakimara kubona ukuntu Satoyama ngaba gakunda byatanje byaragatunguye ku buryo kahise gatangira gusimba kubera ibyishimo cyane ko kaba katari kwizera ko umutipe nk'uwo w'ipogari wasariwe n'abandi bakobwa bose mu kigo ariko yaba yakunze. Nyuma rero muri koridoro ku ishuri n'ubundi kakubitanye na Satoyama ariko ubwo burakazamukana kari gushaka uburyo kamukwepa. Gusa kubw'amahirwe mushuti wako Elino ni wahagobotse karangije Kanazumi bahita bajya basohoka hanze. Bageze hanze rero Elino abaza Kanazumi ibijyanye n'ibya Satoyama akabaza niba ibintu byadanje ariko kakahita kamubeshya kwamba ko nta bintu byatari bari gupanga. Ahubwo ko kahise kamwibaraguzaho kabaza Elino ati se ubwo buri Satoyama aramutse gupropose we wabigenza ute? Elino rero wese ubitekerezaho amubwira yuko ngo adakunda Satoyama ngo bitewe n'uburyo babona ameze nk'uyemera ngo bityo niyo yamupropose adashobora kubwemerera. Agakobwa karamwihora nikaje ikintu kimwe kamusubiza cyangwa cyerekana yuko hari ikintu bari kuvugana kigira nk'ari ibisanzwe. Gusa kakigera mu rugo kakuyemo ya letre ya Satoyama agakomeza kuyisoma inshuro nyinshi kagenda karabwanuka katari kwizera yuko ibi bintu ari ibyanyabyo cyangwa kari gutekereza kari nk'undi mukobwa ashobora kuba yibeshye. Umunsi ukurikiye rero Nazumi yahisemo gusubiza ya letre yasabaga urukundo Satoyama aho yagiye mu ibanga rikomeye ahasanzwe habika inkweto ze arangije ayishyira hejuru y'inkweto. Muri iyi letre rero ahubwo akaba kamukatiye kamubwiye yuko umuntu gakunda kadashobora gupfa kubyemera ngo kubera ko abatari umuntu gasanzwe kazi neza kandi abantu bakundana bisaba yuko baba baziranye. Ku rundi ruhande batwereka Satoyama arimo akatira kandi yakobwa kamubwiye ko gakunda Satoyama kabwaye ko afite undi mukobwa barihebeye. Gusa ikintu abatazi hari kandi gakobwa baba bigana kitwa yuko ibi bintu karabibona karangiza kakaza kagatangira gukwirakwiza kino gihuha mu ishuri hose. None n'utundi dukobwa twabwanutse byatari turi kwifuza ngiyaba ari twe twakigira mu rukundo cyangwa Satoyama katukunda. Nyuma rero Nazumi yaje kubona indi letre kuva kuri Satoyama n'ubundi muri ya ntebe imwe muri class bari kwiga imibare. Muri letre rero noneho Satoyama aba yavuze yuko ngashaka yuko basohokana kugira ngo byibuze batangire bamenyene. Bitunguranye rero Nazumi yamusubije yuko yifuza yuko ibyuko bavugana byaguma ari ibanga byatari kugira ngo birinde akavuyo gutundi dukobwa gato twarabazengereje tuvuga amagambo aho mu ishuri aho bagomba kuzajya bacisha amaletre yabo mu gasanduku k'ibitekerezo kaba kari hanze ya studio y'ikigo cyabo. Ibintu Satoyama yise yemera hanyuma ako kanya batangira kuzajya bahanahana amaletre bakoresheje ka gasanduku k'ibitekerezo. Umunsi umwe Satoyama ari kugaruka amaze gushyira n'ubundi letre muri ka box Nazumi araza bikarangira akubitanye na Satoyama. Gusa Satoyama aramureba ntagiye ikintu kimwe avuga ahubwo akahita ahindukira akigendera. Akimara kugenda rero Kanazumi karagiye gafungura ya box aho kasanzemo aka notebook. Mimbere rero Satoyama abagiye agaragaza uburyo ngo yifuza uko ari bombi ko bamenyana birushijeho cyane ndetse muri karo gatabo abashaka yuko ngo bazahorana amaso ku maso. Kanazumi karimo kabisoma ibyishimo byarakarenze ariko ibyishimo ntibyamaze kabiri ko hasi kahise kabona amazina Elino bigaragaza ko no maletre yose ubundi yaragenewe mushuti we Elino. N'agahinda rero ko wakanditse letre kamubwa yuko habaye ikintu cyo kwibeshya ndetse kaba gashaka kongera kujyanire handi n'ubundi Satoyama bika inkweto ze. Kuza kubw'amahirwe makeya kagezeyo kasanze Satoyama nawe mwenyewe ahari. Nubwo rero kahise kabika ya letre ariko kubera ukuntu kaba kanamutinya gahita kanyira kikubita hasi. Satoyama yiseza kugira ngo afashe agahagurutse arangije kabaje niba koko ari inshuti na Elino byatari. Kamaze kubyemera ahita kabaza niba byibuza akajya kumva Elino ari kumuvugaho cyangwa za letre ryamwoherereza. Kumvise ibintu bibazo biri guturuka kuri crush wako kaba karasariye katabitekerejeho hapfuye gusubiza ngo yego. Ibintu bitayihereza icyizere Satoyama kugeza bikuze mu gihe cya bugufi azabona igisubizo guturuka kuri Elino. Ndetse na Satoyama akimara kubyumva rwose ahise abona yuko ibyishimo byamurenze bigaragaza ko n'abakunda wa mukobwa koko. Nyuma y'uko kuraburiza rero Nazumi yatangiye kwandika letre yandikira Satoyama yigize nka ari Elino.
ndetse biza kurangira batangiye kujyana akantu k'umubano ariko uri aho ngaho usanzwe, aho babwiranaga ibyo bakunda ibibababaza. Satoyama abwira abakobwa yuko ngo bande abakunda byatari bayitwa The Hormones, kandi Azumi nako karishima byatari n'agatungura ko ukuntu nako kaba ari agafana k'iyo bande. Ubwo noneho bahise bahuza n'ibintu baba bakunda. Noneho igihe kandi Azumi kavuze ku bijyanye na performance iyo bande yakoze, Satoyama reka ahita amubwira ati bande nayo gicuranga ibintu by'ibiririmbo bisakuza byatari. Nyuma ku munsi ukurikiyeho gasubiye ku ishuri, kandi Azumi kakubitanye na ex wako Haruko ushaka no kukavugisha, gusa kandi Azumi kakamwihorera akakanga kugira ikintu kimwe kavuga. Haruko yabona ko ari kuraburiza bikarangira avuye aho ngaho akahita yigendera. Amashusho akomeza batwereka bashuti ba Azumi baza kumwemeza bamusaba ngo baze kujyana muri karaoke. Azumi nawe abyemera, ariko bageze aho karaoke iri bubere yatunguwe no kubona na Satoyama nawe abahari, ndetse abanyeshuri bose bagira ibihe byiza, ariko bitunguranye Satoyama akahita avuga ngaho agataha, ndetse abandi banyeshuri bose bagira ibihe byiza, ariko bitunguranye na Azumi akahita yemeza kuva aho ngaho agende. Satoyama rero yaramwometse hanze, aho Satoyama yagiye abwira agakobwa agashimira ngo kuba karabemereye kubakoresha ya box biri hanze ya studio gasanzwe gakoreramo mu buryo bwo kugira ngo yohereze amabaro yoherereza Erino. Kandi Azumi karikirije kazunguza umutwe kigera nkaho ko ivyo bintu kabiziho, ariko Rutipe atangira kubona ko agakobwa gashobora kuba kari ibindi bintu kabeze nkaho kari kumuhisha, agasaba kuzaka kavuga ibintu byose by'amarangamutima kandi akabivuga cyane ko n'ubundi kwishyira nta kintu bimaze. Ariko barimo baganira aho ngaho hari utwana twatereye umupira bari bahagaze, hanyuma Satoyama abanza guteraho gake gake mbere yo kubasubiza. Satoyama yahise abwira abakobwa yuko ngo kera akiri umwana we yakinaga football byatari, ngo cyane ko nyogokuru wabo byaje kurangira bihagaritse kugira ngo yite kuri gake gatoya nyuma yuko nyirakuru wabo aje kurwara byatari. Kabyumvise rero aho bakumvize kanamubabariye kagizemo akantu k'agahinda, ariko kamutera courage kamubwiye yuko n'ubundi niba ari umuntu uzagafata bizarangira agafashe, iki cyawe ntaho kijya. Dukomeje ku mashusho akurikiraho mu kigo hose haba hashyushye ngo kubera ukuntu baba bari kwitegura festival y'ibintu bya siporo isanzwe iba buri mwaka ibigiye kuba muri kino kigo. Byaka kanya rero Satoyama uba ukumbuye gukina football byatari n'inshuti ze basohoka hanze aho bagenda bakiyunga ku bandi baba bari gukina. Nyuma bidatinze Azumi na yuko nabo basohoka hanze, aho umwe muri bashuti ba Satoyama Hiroto ahita bapepera byatari. Akanya rero tuvumbura yuko uno mukobwa yuko nawe ngo bamaze igihe kinini yikundira uno Hiroto mushuti wa Satoyama, gusa kubera umwako uno mutipe nawe aba yikundiye Erino. Kayuko rero kasabye Azumi yuko yagafasha kugira ngo kazabashe byibuza kwegerana n'uyu crush wako Hiroto. Ibi bintu Azumi nawe itamwemerera kazakora. Nyuma nimugoroba tubona Satoyama ari mu myitozo ya football wenyine muri pariki. Igitondo gikurikiraho rero Hiroto agera ku ishuri ari kumwe na Yuko, aho Hiroto itabaza agakobwa niba gashaka kuzamuherekeza muri parike ibamo ibintu bya hatari baba bagomba gusohokeramo mu gihe cya vuba. Agakobwa rero kakibyumva ako kanya kahita kishima, ariko mbere yuko kamubaza ibijyanye n'urwo rugendo rwabo rwo kujya kuri iyo parike, Hiroto ahita agasaba yuko ngo kazaza kari kumwe na Erino mushuti wako, bitabyumvikana yuko n'undi ari we kwishakira. N'agahinda rero agakobwa kagiye kugatura Azumi kamubwira uko byakagendekeye, kandi Azumi rero kahise kamusaba yuko nawe kazabiyungaho kugira ngo bitazaba bimeze nko gusohokana, bizaba bimeze nk'akantu ko kuba baganira ko azaba ari abakobwa benshi. Nyuma y'ibi ngibi rero b'abakobwa uko ari batatu, Hiroto na Satoyama bajya muri amusement park hamwe haba ari ibikinisho kugira ngo binjoyinge, aho banagira ibihe byiza. Hanyuma barimo bagenda Satoyama yateye akantu ka blague avuga ngo ku myambarire ya Nazi ukuntu ari y'abaturage. Nyuma gato igihe bari bicaye bagiye gusangira ibya saa sita, Erino yavugishije Satoyama agiye kumubwira ngo kubijyanye n'ikintu abakobwa baba bavumbuye ngo kiba gitsimbye munsi mu ntebe zabo basanzwe bicaraho. Akibyumva rero Azumi yumva ko bagiye kumuraburiza, aho kanya yahise yivanga mu kiganiro cyabo, arangije ahita anahindura ingingo barimo baganiraho, cyane ko atabashaka ko Satoyama avumbura yuko umukobwa umwandikira atari mwenyewe Erino ahubwo ari ka Azumi. Nyuma bamaze gusoza gufata amafunguro, Satoyama yaherekeje ka Azumi kujugunya bimwe mu byo bari bamaze gukoresha. Aha Satoyama yamuguriye akantu kayoga kugira ngo aze kukanywaho, undi nawe akakira n'ibyishimo byinshi. Arangije Satoyama anabwira abakobwa yuko kaba ari akana keza nta muntu umwe gasubiza inyuma, agasaba kuzaguma kimereye nk'uko nguko. Arangije yanagahaye impano y'igipupe cya Teddy Bear aho yatsindiye muri ino amusement park. Ibi n'abakobwa gakunda bya hatari, ariko n'ubundi nyuma kandi Azumi kagize agahinda kabonye Satoyama ari kumarana umwanya munini na Erino, cyane ko kataba kari kubishaka, kaba kafushye bya danje. Nyuma ageze mu rugo rero ashatse no kubyandika muri za lettre babandikirana, ahubwo ahita yandika yuko ngo umunsi baba bagezeho bagenze neza bya hatari. Amashusho akurikiyeho rero hari uko asura ka studio k'ikigo uyu mukobwa bakoramo,
aha baje kwitangira bimwe mu bikoresho by'umuziki aba atagikoresha. Gusa Nazumi ibintu biramutungura ariko nawe akamuhereza ikaze nta kibazo. Agakobwa bigatunguye rero hari uko yagahaye bya bikoresho aba atagikoresha, arangije aranagatera kuraje akabwira ko kazavamo umunyamakuru mwiza kabaye karangije gakomeza kora ibyo kaba gakuranga. Nako rero kageze seri ibyo bamaze kukabwira, kandi Nazumi kageze mu rugo katangiye kwitoza kuvuga karimo kirira muri miriwari. Amashusho akomeza batwereka umunsi abanyeshuri barimo bafata impapuro z'amanota. Gusa ku bw'amahirwe make Satoyama aba yabonye amanota makeya y'urusenda mu cyongereza, ndetse ahangaha abasaba kuzongera gukora icyo kizamini mu gihe cy'ibyumweru 2 hamwe n'impungenge z'uko bazongera akagitsindwa. Rotipe yihuse kujya kureba Nazumi ariko umusaba ko yamufasha akamwigisha kukongereza. Satoyama rero yahise anandika nimero ya telefone ayihereza abakobwa agasaba yuko ngo akaza kuza mu rugo iwabo amasomo arangiye kugira ngo kamufashe kumwigisha icyongereza cyo cyamubereye imbogamizi. Ubwa mbere rero kandi Nazumi kamaje no kubyanga akavuga ati ariko se bimwe by'abasore byo usanga muri getora. Gusa nyuma aza kwemera amaze kumenya yuko uyu mutipe ngari uba wita kuri wa nyirakuru urwaye n'aka gashyitsi ke gatoya. Nyuma bari gusohoka rero bakubitanye na Haruko wito nabaza Nazumi ibijyanye n'ahantu abageze yitoza kuvugira mu ruhame. Noneho aha kanya rero ni nabwo Satoyama ahita amenya yuko ka Nazumi kaba kari kwitoza kuzajya mu marushanwa kugira ngo azabashe kuvamo umunyamakuru wa danje. Nyuma y'umwanya rero Satoyama na Nazumi bagera mu rugo, aho ka gashyitsi ke gatoya kahita kaza kumuhobera rwose ubona ko kari kamukumbuye. Gusa bitunguranye akako kahita kishyiramo yuko uyu mukobwa ubuzanye na Satoyama byanze bikunze ari sheriwe, ndetse kahita kantangira no kubabaza wabanje gutanga icyifuzo cy'urukundo mbere. None aka kana kaba ari inshinzi kahita kavuga ko ubona ko gafite crush wako mu ishuri, ndetse kakari kugisha inama z'uburyo kazamuhereza icyifuzo cy'uko kaba kamukunda. Ndetse ibi ngibi ka Nazumi kaba kumiwe kumva amagambo kana kari kuvuga, ariko Satoyama ahita akikisha agashiki ke akahita kasaba ko kuvamo akagenda. Nimugoroba rero Satoyama aherekeza ka Nazumi mu rugo, aho babanza guhagararaho gakeya kugira ngo akereke bumwe mu buryo bakina basket. Ahangaha ahita amubwira yuko aba yarakabonye agakobwa k'ibintu bya basket biba byarakaraniye bari mu myitozo. Ahangaha rero ngo abashaka kwigisha kugira ngo nako kazasubire mu myitozo kameze neza. Ariko Satoyama arimo amwigisha ahangaha isa yishurira umukobwa yuko n'ubwo bagikunda football byataye, ndetse ashaka no kuzongera kwisubiramo. Twihuse cyane rero ku mashusho akurikiraho Satoyama yandikira message ka Nazumi ari kugashimira kuba kamufashe mu kumwigisha icyongereza kugira ngo azabashe gutsinda muri cya kizamini bafite. Nako mu kumusubiza rero kamusubije n'ibyishimo, ariko gahita kanamusaba yuko ngo bakongera bakabonana ku munsi ukurikiyeho kugira ngo kagire ibanga kamubwira. Igitondo gikurikiraho rero Elino yaragaragaye ari kuvuga n'undi mutipe wiga ku kindi kigo. Akigaruka mu kigo rero udukobwa twagiye kumubaza akinjira mu ishuri neza, aho Elino ako kanya kuko yahise yemeza yuko uriya mutipe barimo bavugana ngo we nawe bakundana, mbese ngo bakore no guteretana. Akibyumva rero Nazumi yahise asaba Elino yuko yagakwiye kuba yahindukiye ku mpande ngo arebe ko n'abandi basore baba basanzwe biga kuri kino kigo bahari, ngo cyane ko ushobora gusanga ari benshi baba bamukunda ariko bakaba batanabizi. Akantu rero bavuze gahita gatuma yuko yibuka neza kuko ushobora gusanga uwo arimo avuga ari wa mutipe afitiye crush ariko n'ubundi usanzwe yikundira uyu mukobwa ngo ni Eniko. Yuko rero yahise yumva yuko aho bakamuraburije yatangiye kugashinja kuba ari akanyamunwa no kuba karamugambaniye kaba kari kumwicira amahirwe yo kugira ngo abashe kwikundana na crush we Hiroto. Nazumi rero gashaka nko kwidefanda, ariko na Eniko akayitaza akakabwiye yuko mu by'ukuri we nta kantu na gake k'urukundo ashobora kujyana na Hiroto, ndetse atanasaba yuko urabimubonye yuko atazongera kumushyanaho amuzana mu bintu bye. Akantu k'amakimbirane hagati y'abo bakobwa katumye hazamo akantu ka beef ku buryo bose bahise barekera no kuvugana. Nyuma y'amasomo Satoyama yabonye Nazumi kari kureba nk'akantu gafite umujinya, arangije agatwara hejuru ku gisenge cy'ishuri ryabo. Aha yagasabye kurekura umujinya n'intonganya zose kavuza induru uko gashaka ahangaha, karangije kuko nako karabikora. Karabikoze ko kumva kameze nk'akantu karuhutse. Nyuma rero Satoyama yabajije abakobwa niba sheri wako bakundanaga ari we waba kazanye ibintu byo kongera ugatereta wenda, ariko agakobwa karahakana, ahubwo kahita gahishurira Satoyama yuko ngo n'ubundi impamvu baba baratandukanye na ex we ngaruko atari umuntu ubasha kuvuga ko ari kwiyumva kuri we. Hanyuma ahubwo Nazumi ahita asaba Satoyama kujya kubwira Elino ko amukunda amaso ku maso, iby'amaletera akabivamo. Gusa bitunguranye Satoyama yahise ahaguruka ahita asoma ku munwa ka Nazumi, ibintu byatumye gasigara kameze nk'agatazi biba bimaze kukabaho. Umunsi ukurikiyeho ku ishuri yuko yazanye CD iriho indirimbo zivuga ku bintu by'ubushuti, ayizanira ka Nazumi muri ya studio ku ishuri amusaba gushyiramo izo ndirimbo. Nyuma y'uko izo ndirimbo zirangiye rero bakumva n'ubutumwa burimo yuko yahise asaba imbabazi Nazumi amusaba yuko bakongera bakaba inshuti, ndetse kuko bahita bongera baba inshuti. Rero nawe wamaze kumva za ndirimbo yahise yihuta aza ahandi kuri studio
kugira ngo nawe yongere yiyunge nabo abakobwa bakaze nibura basanzwe babiziziranyeho, ndetse ko bose bahise bongera bariyunga nk'uko bari basanzwe ari inshuti. Igihe rero bakiri aho ngaho batangiye kumva ibintu by'urusaku, Erino wese usohoka hanze ngo arebe ibyo ari byo, yasanze ari Satoyama wari gushyira ya lettre asanzwe yandika muri ka box kari hanze ya studio, ndetse yakuyemo ya notebook yose batangiye kwandikira no kuva kera arayisoma. Ayibonye rero Nazumi nawe yahise agira ubwoba yuko uyu mukobwa n'undi aba agiye guhitamo agataha ko yamwitiriye, ahita avuga ngo araniruka. Ndetse uyu munsi aba ari na wa munsi wa ya festival ngarukamwaka y'ibintu bya siporo ngaha mu kigo, aho abanyeshuri benshi bari kwitegura n'ama ekipe yabo kugira ngo bahangane. Yuko na Hiroto rero bajyana akantu mu kaganiro kimbitse, aho Hiroto aba ari kuvuga yuko ngo azahita proposa Erino namara gutsinda kino gikombe cyegukanye. Ubwo rero ka Nazumi nawe akaba muri competition ya basket kifashishije ya macenga n'ibintu kaba karigishijwe na Satoyama, biza kurangira agafashije ikipe yako gutsinda. Gusa ku rundi ruhande ikipe ya Satoyama yo ntabwo yitwara neza, iratsindwa kandi kuri finale. N'agahinda rero kuko abatabashije gutsinda, yuko yaje kumureba bari yicaye agahinda kamwishe, aho yamwishuriye yuko nubwo aba yarabihishe ariko ngo amaze igihe kinini amukunda kandi yifuza yuko bakikundanira. Ubwa mbere rero Hiroto yabaye nk'utangaye, ariko nyuma nawe abitekerezaho beza kurangira yemeye umwana akunda umukunda. Nyuma gato rero Erino nawe na Nazumi bari kugenda baganira, aho umushuti wahita yumva n'impamvu aba yaramwitiriye ari uko yakundaga wa mujama byatanje. Aha rero Erino yahise yishurira ko Nazumi aba ari umuntu basanzwe bazaranye kuva kera kiri umwana, bityo ari kumva imbogamizi yagize no kuntu umukobwa bari timide byatumye yiyitira umuntu batari we, ndetse aka kanya ahita amubabarira Nazumi, bombi bahita biyunga. Amashusho nyuma rero Nazumi yandika amalettre avuga imyirondoro ya nyayo ari kwandikira Satoyama, arangiza akagenda akayashyira munsi mu ntebe n'undi Satoyama bayicaraho. Arangije agenda ashyiramo ya ndirimbo Satoyama yarasanzwe akunda ngo yacuranzwe na ya bande bose babakunda byatari, ibintu byatumye mu kigo bose bagira akantu ka morale. Ndetse ubwo Satoyama abonye za baruwa zisomya ako kanya yise yirukanka ajya ahandi kuri studio kugira ngo ajye gusererana na Nazumi. Ubwa mbere rero akigera yarabanje aramutonganya amubaza impamvu yamwandikaga amalettre yigize Erino kandi atari we, ariko nyuma nawe ahita yemera icyaha avuga yuko ngo n'ubundi yari asanzwe yarikundiye n'umukobwa kuva kera, ariko akabona atabona ahantu abihera, ariyo mpamvu yari akunze undi. Gusa ikintu batazi, mikoro zo muri studio zose zari zifunguye, ikiganiro cyabo abanyeshuri bose bari kucyumva. Ndetse nga Satoyama ahita abwira umukobwa yuko yari abizi neza yuko atari Erino bari kuvugana, ariko yakomeje kubikora cyane ko yari aryohewe n'amagambo umukobwa yakoreshaga. Ndetse umutipe ngo baramusariye. Akakobwa ye kana Nazumi nawe kamwishuye yuko nako kamukundaga byatari ko kabuze imbaraga neza zo kuza kwamagarira imbere kamusaba urukundo amaso ku maso. Filime yacu irangira tubona aba bombi bahana akabizu, bita bigaragaza itangiriro ry'umubano no budasanzwe ubwo bamaze kumenya ko bakundana no amaso ku maso. Ndetse nabo abanyeshuri bigana bose bari guserebura bumva yuko bishimiye ino couple nshyashya imaze kuvuka. Agafilme kacu kwimunsi nanga karangiye, nizera ko kana bashimishije, ariko hagati aho nimukajye mwibagirwa gukanda like, share ndetse ngo munandike comment y'ukuntu filime mwayumvise, muratanga ibitekerezo by'izindi twagenda tubakorera. Ariko nyikomoza no ku bintu bya filime, mpise boderaho no kubatangariza yuko guhera kwa mbere hari sezo yakunzwe cyane kuri Netflix yitwa One Piece turi kubatunganyiriza, kandi nayo mu gihe cya vuba irabiri kuri screen zanyu muri kwienjoyinga. ni filime nziza bya hatari. That's what's up. It is the focus. Until next time. Peace.